navuganye nande nuwo twavuganye nti twari twabona sinzi nuko ameze sishaka no kuzabonana nawe Imana indinde yigumira kwe yigumira kwe amaboko atarisi urumva ariko ushobora kuzapfa bati yari umuntu utiyuka ariko nanapfuye gupfa byo ni ugupfa nka Yezu upfa nabi kabisa urumva abantu batekereza nkatwe nta garanti ni ugupfa nabi cyo gupfura umukene yo kwicwa kubonerwa ibyaha ni ibintu nyine ni ku isi yose si hano n'ibyo byabamandira ba Thomas Isidore Sankara muri Burkina Faso hari umumba batwitse n'ibyo tubatubise urumva rero iburyo ibyo byabwenge hose biri n'ahantu hari ibibazo hari akandi gace gato ku murengwe nako kabaho nko mu bihugu byateye imbere ni umurengwe ariko nawo si umurengwe nk'uko abantu babibona abantu bateye inshingano zabo bavuga ngo abana uzasanga ari utwana turi kwiga ubusombanyi ari dutoya ibiyobyabwenge tubyige ari duto kandi ntacyo tubuze uzi impamvu nonese niba ababyeyi birirwa mu kazi babona umwanya wo kurera abana babo n'umwanya bakabonye wo kubarera bakirirwa mu ma social media abo bana bazavamo iki bazarirwa na buye nayaje ibyo mu ndirimbo yanjye bita bayireba ubutumwa bwo kwa Nyamuzinda ubutumwa bwo kwa Nyamuzinda ibyo ndabivuga ndabivuze 2012 yego urumva mva ngo umwana ararirwa na buye umwana ararirwa na yaya nta kimenye imivugo ararirwa na televiziyo uwo mwana azakora iki ni wowe nakubwiye hari uri ubona ibindi bavuga oya si ibibazo bindi nzi umwana wo kwa kana ukomeye wishwe na mubu ariko uzarebe neza uzasanga uriya mwana atarahawe urukundo na se na nyina ngo bamurere neza bari abantu bashobora kuba barigwije ko imitungo ari nabyo nkunda kuvuga ngo iyi mitungo ifatika mu abantu mu dukurikira ntabwo ikemura ibibazo byose urayifata nubona ejo bundi uzarwara ikansi urayifata umwana wawe akunaniye wumye kwiba aba materialist cyane gira urukundo mu baturanyi gira urukundo mu bana bawe no mukina yewe niba ukuntu ari byo nkunda kuvuga ureke kubyara kuko kubyara umwana akarirwa n'umuntu n'umuyaya ugenda uhinduranye ubatuka bakamugisha gusambana bakamugisha kunywa ibiyobyabwenge nawe ntakubone mu mubyeyi nakubone papa nakubone mu mama definitive bizagira ngibyo rero ibibazo ibyo bibazo ntabwo babyiga ariko bari abapsikologi igenzi ko barabizi ariko ntibahabwe ijambo wenda cyane cyangwa abasosiyologi ibyo uzasanga bino bibazo byinshi duhura nabyo ababifatira ibyemezo n'abantu bo batabizi cyane ni abantu bo ku rwego rwa politiki ariko burya abatekinisiyo bashyizemo bari ni ibintu byoroha babibona rwose hari abakobwa bari hanze ahangaha bari kwita ngo ni aba CIP bariya bakobwa abantu benshi hariho nk'abantu twaganiriye bavuga bati bariya barimo bashaka kwigisha abantu ubusambanyi bari kwigisha abana bato ubusambanyi cyangwa se bari kureka gukora no kugira ngo abantu bamenyere kuba abasirekwini b'abakobwa donko bizagira ingaruka mu gihe kiri imbere bariya abantu bafata ute wowe ariko sirekwini igihe barambajije ejo bundi nta nubwo nzabariho nubwo nabavuze bamaye urugero ngo shadibu niho nahise menya sirekwini akora iki n'abantu ni ukwifotoza cyane ukugira jyewe ari ibintu nimugura kumwasura kwifotoza kuko jye menya ibyo ari byo neza nabishuje fata nkaho ari ukwifotoza kugira ntabwo ibyo nyambirebe ariko niba ari ukwifotoza ni nk'imurikagurisha riherutse kuba hano bifotoza bagaragaza ibitsina imyambarire iteye ubusambo ituma abantu babarenarikira bariya abantu baba bari muri exposition z'ibice by'umubiri wabo baba bashaka ko abifite babapiganirwa kugura kwishyira kuri Instagram pia rero mu Buraya ariko uwo mu rwego rwo hejuru ntushobora no kwita indaya buriya abantu dukunda kwita indaya ari abantu bakene n'indaya za Sodoma n'izo mu migina ariko bano bagore b'abantu bakomeye b'indaya ntabwo ushobora kubita indaya murumva ubwo rero ni Buraya rimwe na rimwe babyita ngo ni amajyambere ni ukuri jyewe narumiwe ntabwo wabihagarika urumva nicyo nzira ngo sindi conformiste sindi rukurikira izindi ngo nitwemere ibiri kuza byose n'ubundi ntacyo bihakanaho ariko nibemere twikore kritike twibohore mu byo tuvuga nta kibazo nta mutekano tuzica abakwiriye kubaha bazakomeza bubahe abazibumbarika bazakomeza bibumbarike nta kintu bizahindura na gito ariko mutuma abashaka kuruhuka baruhuka ariko ibyo by'ubusirikwini nta kindi nyine ni Uburaya bwatangiye ubwo Buraya
uri mu nzondirimbo za ripuyu uri mu bintu byinshi uri mu gisupusupu uri mu muco wacu ari kugenda nyine wigaragaza ugoze kutavuga bamwe mu bantu bacu buriya Interpol nezo zifite ama statistique bano bamwe mu bakobwa bafatwa bagiye kwigurisha mu bihugu by'abarabu bamaze no kuzurayo urumva abanyarwanda baranabashutse ngo ni beza aho bashyiramo ingufu ni basore byibura ni batanga imisoro nta kibazo yewe nta kindi najyamo kabisa nta mushiki wanjye afitemo sizajya kurumbirayo sha ibyo byo ntago binkoraho cyane ntago bi ari ukuntu uvugira rubanda ariko ari ukuntu hari abantu bona ari byo bona abantu bari barahogereye bari gutomera nta kindi wakongeraho andegere nkunda kwigira iteka iyo mvuga ngo ni nka Sodoma na Gomora Imana yonyine niyo yagira ikintu ikora ngo itange ikimenyetso abantu nkabo bayigarukire hari akandi kabazo nibajye nko kubazaho ubuze ku kintu cy'Imana bita bi bingaruka kuri icyo kibazo hari umuntu ubibajije se akanasaka ko no kuvuga ibintu cyane cyane bigendanye n'imyemerere yemera Imana yemera Imana ntabwo ntakumera Imana umuntu muzima wese yemera ko hari ikintu kiri hejuru yuko ugiye mvuka ashiritse navutse of course uko iminsi igenda mu bwenge bwanjye menye ko ari intanga ngabo n'intangangore byambyaye ariko ibyo ni ikiremwa cyose inkoko ihene inka kigabo n'ikigore bihunze intanga reka ariko se ugiye usubira inyuma ukisubira inyuma ukareba isanzure ukareba inyenyeri hari ikirenze ubushobozi bw'umuntu niyo mana icyo nemera Imana umuntu azanyigisha ngo avugana nayo Imana abantu bandika mu bitabo ariyo bita Imana muntu bakayigereranya ko ari Imana ifite umutima mubi Imana ifuha iriya ni Imana abantu bahimba mu bitekerezo bakayita Imana muntu kwijyanye n'ibitekerezo byabo kwizaca urubanza ku abantu n'abagome ngo izatwika urumva bo navuga ati ibintu bibi bya mbere igihano kibi ni umuriro ya ntabwo bibaho Imana idashobora byose ikwimba ibintu igashyiraho na force irwanya ariyo shitani Imana yanjye rero niyo byose burya na shitani iri mu Mana kuri njyewe bimwe bibaho ngo bigaragaze ko n'ibindi biri ugiye Imana yanjye ni isanzure nawe uri Imana nawe niba turi udupariti tw'Imana ni ibi byose Imana ndayemera rwose uyemera muri ubwo buryo Yezu Kristo cyangwa Yesu Kristo ni patute Yesu Kristo ni umuntu wigeze no kuvuga ko ushaka kuba wagira ibitekerezo nke cyangwa uko yanditswe ariko muri Bibiliya ntabwo Yesu yabayeho muri bibiri usubiye inyuma cyane cy'ayo mateka n'imituruji ntabwo utapfa kwemera ibintu abantu bahimba nahimba ushobora kuba baranamubeshya ari umuturage usanzwe nko umuntu gutanga ingero n'ejo bundi narazitanze wenda sitanga zose na Ruganzu ejo bundi wumvise ibitangaza bamukuraho wakumirwa bahangunda n'abantu sosiyete zose zirabagira basonje atababayeho aterura na Yesu ngo yagende hejuru y'amazi abo bose niyo bakurikiye uribaza kuki nta mufollower wawe Yesu yarabyivugiye tufite n'akabuto kameze nka sina wakora ibitangaza birenze byanjye kuki nta n'umwe wari wakora ibyo bakora ikerekana ko hari abantu ntabwo babayeho babayeho bagerageza kubaho mu buryo bunyuranye n'abandi ubunejeje muri n'impfa bazavuga bati yarateye ubwoba yavuganaga n'abandi yahamagaye Trump baraganira kandi navuganye nandi n'uwo twavuganye ntitwe twabona sinzi nuko ameze nshaka no kuzabonana na nawe Imana indinde yigumira ukwe n'igumira ukwe amaboko atarishye urumva ariko ushobora kuzapfa bati yari umuntu utinyuka ariko narapfuye gupfa byo ni ugupfa nka Yezu upfa nabi kabisa urumva abantu batekereza nkatwe nta garanti ni ugupfa nabi cyo gupfura umukene yo kwicwa kubonerwa ibyaha ni ibintu nyine ni ku isi yose si hano n'ibyo byabamandira aba Thomas Isidore Sankara wo muri Burkina Faso hari umumba batwitse n'ibyo tubatubise ba Marco Mix barashwe Martin Luther King no ariko nyuma y'igihe amateka agenda ariko uko byandikwa sinzi ko bizapfa gutaka udomo Yezu umwemera nk'umuntu bitewe n'Imana y'Abayahudi niba yarabayeho kuko hari ukuntu yaratandukanye nabo ko ntiyemeranaga n'ibyo abafarizayi abafarizayi rwose n'umuntu ongera imbisubire mubona abantu bameze nk'abafarizayi no mu kwisi no mu Rwanda barahari abantu bose bagaragaza uburyarya utakuvugira ugeze mu byago
uhakirizwa ku muntu ukomeye niyo umuntu ukomeye yaba afite amakosa ukumva ngo amuriho kugira ngo abe protected cyangwa agaragaze nawe mu mutima mujya ku ruhande ati biriya bintu ndabona atari byiza ariko kuko ndi kumwe n'uri yareka ngire support abo n'abafarize bari bahari nanubu oh nanubu ni benshi ubu ndababona inasomaga bibiliya nkagira ngo ibintu byo kubeshya ubu ndababona birabura gutyo bafite urundo ya hanyuma hari ikindi kintu kigeze gutambuka cyangwa kuri uburyo ufata Rayon Sports na Pepe uvuga uti Rayon Sports simfana ariko iyo yatsinze mba numva ari ukuntu bimeze muri njyewe izo kipe zose uko ari ebyiri ko bavuga bati ntabwo wakabaye uvuga ubwo gufana APR urafunitwa abavuga ko bakwiye nta kibazo bagomba kumenya yuko ariko njyewe ubundi ibintu usubiramo maze kuba isengesho prinsipe zanjye ni zimwe ni ukuba mu isanzure iyi si turimo ikaba isanzure yitwa inive ariko tukagira diversite urunyurane rw'ibitekerezo ibyo bintu iyo birimo nibwo iterabwoba rivaho nibwo igitugu kivaho nibwo ahubwo haza gusabana no kubaha uyu mwenda wawe kuba tutambaye imyenda imwe ntitubipfe kuba tudafana amakipe amwe ntitubipfe tukaba duhujwe no kwenda tuguma nko kubaka u Rwanda twaba uwo umunyarwanda nkaba umugande cyangwa ukaba umurundi tukaba duhuje nk'uko tugomba kubaka Afurika idutandukanywe no rutiku tumututumu kureba amakipe rero reyo ndanayifana rwose ahubwo impamvu uriya mvuga ko ndafana ariyo hari n'ibindi bintu nkunda n'abandi bakunda bivuze ko ndi no mu Gatolika n'ubwo ibyo by'Imana na birimo ariko hari ibintu ko hari abantu bakomeye si ubu nanemera hano ntanavuga tuzi impamvu rimwe na rimwe ntabwo nkunda kuvuga imvugo n'abandi birirwa bavuga kuko usanga ari uguhakwa uri uvuze rero baravuga bati arashaka abantu bamukunda oya ntabwo ntihagire uzahundira ugiye kunkunda ariyo rero nyikunda kubera ahantu mvuka njye mvuga irwaniro ni umurenge muri Huye imwende na Kagari mu rukerero aho ndahari mugende mubaze ibisanira byanjye aho niho Karasira data Karavira avuga nka Karasira Imana urumva so ahantu hari umujyi hafi ko harimo distance y'amaguru ari kugenda n'amaguru rwose amaze atatu bajya ni Inyanza rero wacu bagacuruza imyenda hari kipe nanenye ni iyo Rio.